mwite General Ntambara Armagedon Armagedon uyu ni umusirikare ukomeye cyane ufite amateka aremereye cyane ku butaka bw'Urusiya ye mu gisirikare cy'Urusiya yaratinyitse ku buryo bukomeye uyu nguyu yageze ku rugamba ibintu byose arabihindura maze urugamba rukomeye koko kandi rukazamo gutsinda Armagedon uyu ye yaraburiwe irengero kubera Prigozin nyamara Prigozin amaze gupfa Armagedon yagarutse Isari Armagedon yagiye gusimbura Prigozin ku tegetse bwa Wagner group yaragiye hehe undi Armagedon ni muntu ki President Vladimir Putin ufite ibihangage yayiteganirije ku buryo bukomeye bigomba kumufasha kugera ku ntego yiyemeje uvanimo bashatse kumugambanira nka Prigozin ngo bagombaga gupfa uko byamira kose ahubwo Armagedon mu nzira buru aje gukora ibyananiye Prigozin ninde Armagedon yaragiye he Armagedon yabonekiye hehe ngo ayikaze maze kikubwira haruguru ko Putin mu gisirikare cye yubatse afite abasirikare bakomeye ndetse bamwe azi neza aho baba bakenewe n'uburyo baba bakenewemo binajyanye n'ubushobozi bafite buri wese ubwamba afite ibihangage yiyegereza cyangwa se agenda yegereza iyo bibaye ngombwa wari uzwi cyane w'umucanshuro ni Prigozin uyu nguyu yaramushyize ku rugamba muri Wagner group ngiyo Wagner group igiye gufasha igisirikare cy'Uburusiya gutsinda intambara Icyakora Prigozin yaje gukora ibikorwa by'ubugambanyi maze biza kurangira apfuye hanutse mu ndege binakekwa ko Putin ari wagize uruhare cyane mu kwica uyu Prigozin. Prigozin nubwo yapfuye ariko bwana Putin ngo arafite umugambi wo kwigenzurira Wagner group akabona yitegurira umuyobozi mushyashya igihangage cyamwumvira kigatuma ibintu bijya ku murongo. Guhitamo kuyobora Wagner group no kuyamatwara amashyashya ngo ni umushinga Putin yize igihe kirekire cyane. Aho yarari ku rugamba Prigozin ngashobora kuba yarinjiriwe na murengerazuba bw'isi nyamara Putin ngagomba gukoresha undi mugabo uwagomba gukoresha nawe ku giti cye maze bakumvikanisha na kwijana bwana Armagedon ni muntu ki yavutse tariki 11 z'ukwezi kwa 10 1966 baraneza rimwe kabiri gatatu afite imyaka 56 yavukiye ahitwa Novosibirsk ni mu Burusiya nkuko nabikubwiye afite ubwene igihugu bw'Urusiya niho yavukiye uyu yahoze ari komanda mukuru w'ingabo zirwanira mu kirere commander in chief of the Russian aerospace forces wo muri 1973 nibyo yakoraga yize amasomo akarishye cyane mu gihe gisirikari yize mu ishuri ryitwa Voyenaya Academy ya Generals Nog Shaba Burujenikiki Siliafu kandi uyu nguyu izina rye ry'irihimbano bamwita General Armagedon uyu ni umusirikari ubundi wavutse yitwa izina ryitwa Sergei Vladimirovich Surovikin waze kwitwa izina rya Armagedon bitewe n'uburyo ari igihangage birumvikana ni inshingano zikomeye cyane yagiye anyuramo yakoze byinshi cyane akorana na president wa Russia Vladimir Putin uriho uyu munsi usibye kandi nibi yakoze Sergei Vladimirovich Surovikin bwana Armagedon urazineza ko ngafite ubuhanga mu mirwanire ndetse no gutegura urugamba minsi yashize bwana Putin yaramwizeye maze amwereza ku rugamba muri Ukraine ngo ajye guhindura uburyo urugamba rwe rurimo kurwanywa ngo arebe uburyo bwose bushoboka bwatuma agera ku ntego cyangwa se bwatuma Uburusiya butsindira intambara uyu mu mwaka wa 4 mu kwezi kwa gatatu Surovikin yashinjwe ko yakubise witwa Lieutenant Colonel Viktori Tsibizov ku buryo bukomeye cyane byaje gutuma nyine ahura n'uva gusenya bitewe n'uko mu kwa kane komanda wari umuyoboye witwa Colonel Andrei Antali Shote ubwe yaje kugaragaza pri Surovikin bwana Armagedon ntugomba gutekerezaho kabiri bitewe n'uko ibyo yakoze atari ibintu bizima icyakora byabaye guhangana hagati y'impande zombi uyu kandi mu mwaka wa 2004 mu kwezi kwa gatandatu yagiye kuyobora divizio ikomeye cyane ikoresha za moto ku rugamba 42nd Guards Motor Rifles Division muri Chechnya
hari mu ntambara ya kabiri ya Chechnya, aho Armagedon yarwaniye urugamba maze izina rye rikamenyekana ku buryo bukomeye. Yaje guhindura umurongo w'urugamba maze abakomanda yarayoboye batsinda intambara. Abakomanda be nibo barwanye biracushika biza gutuma ahita ahinduka igihangage. Mwaka 2017 mu kwezi kwa 9 ku itariki 9 z'ukwezi kwa 6 Armagedon yanorejwe kujya mu Burusiya. Ava mu Burusiya aterekeza muri Siriya mu ntambara civil war yagiye kurwa nayo. Si ibyo gusa yakoze, yakoze byinshi cyane. Mu kwezi kwa 6 2022 niho yagizwe komanda wo mu gace k'amajyepfo ka gisirikare muri Ukraine ngo ajye gufasha abari bari kurwana mu majyepfo gutsinda. Tariki 28 z'ukwa 9 uwo mwaka yaje kuba igihangage, yaje kuba intwari mu gufata gace ka Luhansky mu gihe Luhansky yose rimaze kubohozwa. Tariki 8 z'ukwa 10 byaje gutangazwa yuko uyu mugabo Armagedon ingabo yarimo kuyobora muri Ukraine asimbuye kuri ubutegetsi na General Kanadi Jido Servakini. Yaje kuvuga yuko uburyo yashyize ibintu ku rugamba cyangwa se yasize urugamba rumeze ari uburyo bwiza cyane, ndetse yakoze ibishoboka byose Uburusiya bwitware neza. None agarutse nyuma y'ibura rya Prigozin aje gukora iki? Nimaze kubwira ko ari bwana Armagedon, umujenerali wo mu Rusiya uterukaga kugaragara mu ruhame mu mutwe wa Cancho Wagner wivumbagatanya mu kwezi kwa 6 yongeye kugaragara nk'uko ifoto yashyize kuri internet imugaragaza. General Sergei Slovakin byavuzwe ko yari umuntu wa hafi wari umuyobozi wa Wagner Group Igvin Prigozin upfuye aguye mu mpanuka y'indege mu kwezi gushize. Hari amakuru yavuze ko General Slovakin ya bwana Armagedon yari arimo gukorwa iperereza kubera ubufatanye bushoboka umurwa kwigomeka kwa Wagner. Ariko ifoto yerekana uyu musirikari wahoze ari komanda w'ingabo z'Uburusiya muri Ukraine ubu yashyizwe ahagaragara ku mbugankoranyambaga nk'uko inkuru dukesha BBC ivuga. General Sergei Slovakin yari hanze ya muzima afite ubuzima bwiza mu rugo hamwe n'umuryango we i Moscow. Ifoto yafashwe uyu munsi ibikaba byavuzwe n'umuntu uzwi cyane mu itangazamakuru ryo mu Rusiya Ksina Sebacharuk ubwo yakoraga caption. Ifoto ya Slovakin yashyizwe kuri Telegram BBC. Ntabwo yamenye neza imvano y'iyi foto niba ari ukuri. Yerekana umugabo wambaye amadarubindi y'izuba agenda afatanye mu ntoki n'umugore ufite umusatsi utukura usa n'umugore wa General Slovakin Anna, ndetse n'uyu wambaye amadarubindi asa na Slovakin. Umunyamakuru wo mu Rusiya Alexei Vedertkov nawe yanditse ku rubuga rwa Telegram ati General Slovakin ari mu rugo hamwe n'umuryango we ari mu kiruhuko kandi yaboneka ku bwa Minisiteri y'ingabo. Abacancuru ba Wagner bagerageje kwigomeka gato ku butegetsi bw'u Rusiya ku itariki 24/24 Kamena bakangisha kugera i Moscow. Itariki 23/24 Prigozin n'abandi 9 baguye mu mpanuka yabereye i Moscow bituma havugwa byinshi. Maze Wagner yari yarasobanuwe na benshi nk'umupfu ugenda nyuma yo kwigomeka kuri Putin. General Slovakin we yirukaga kugaragara mu ruhame muri video mu gihe cyo kwigomeka asaba abarwanyi ba Wagner guhagarika ibikorwa byabo. Itangazamakuru byatangiye nyuma yaho yatangiye bitangaza ko nyuma yaje gutabwa muri yombi ariko ntiyemezwa ku mugaragaro niba Prigozin urupfu rwe rwarabaye akiri muri gereza. Umujenerali yashinzwe kuyobora ingabo z'Uburusiya muri Ukraine mu kwakira nk'uko nabikubwiye bwana Slovakin alias Armagedon. Uyu munsi wagaragaye benshi batangiye gutekereza ko Putin ashobora kumukoresha nk'umugabo w'amateka maze akongera gukusanya ingabo za Wagner Group akora iwuzibera umuyobozi. Icyakora abandi ntabwo babyemeza batya bitewe n'uko yari umusirikare ufite amateka akomeye cyane mu gisirikare cy'Uburusiya. Ngo ntabwo byakemekera yuko Putin yamushyira muri Wagner Group nubwo ashobora kumukoresha mu zindi nshingano cyangwa se yagenzwa neza agasanga kuko ari ahantu yarafatanyije na Wagner Group muri bwa bwigomeke. Nawe mu minsi mike mwakumva indi nkuru itari nziza kuri we kuko Putin kumwiyogomekaho uko bameze kose ngo bihwanye no kubura ubuzima. None se ubona Prigozin ajye gusimburwa na Armagedon cyangwa se ubona bwana Armagedon azi neza ibyabaye kuri Prigozin? Ese niwe warishe Prigozin mu ibanga rikomeye bitewe n'uko yakoze ibidakwiriye? Ndagushimiye cyane kubanye natwe tukajyana ku musozo umeze no kubana natwe mu masaha ari imbere.